Okay, nk'uko mubizi ni wa muhungu wanyu Ira. Aka kanya rero uyu munsi nagiye kumva telefone irampamagaye, nyitabye ndabaza ati: "Se urinde?" Arambwira ati: "Nitwa Christian." Urifuza iki? Arambwira ati arifuza ko mu promotinga, afite impano yo kuririmba. Gerageza ntacyo ririmba twumve, numve koko nimba unafite impano. Arambwira ati yiteguye kuririmba indirimbo yiwe. Nanjye ndamubwira ati: "Ok, nta kibazo, ririmba." Ndaje mwumve ukuntu yaririmbye. Nimwe muri bungire inama, mumbwire ati: "Se uyu twamufasha cyane twamufasha?" Ndashaka comment zanyu nyinshi cyane, mumbwira ati: "Uyu mwana tumupromotinge cyangwa ntitumupromotinge?" Mwebwe icyo mukora nta kindi, mumara kugikora nkabona comment nyinshi ziravuga ngo tumupromotinge, turamupromotinga. Izivuga wapi, ntabwo nimbona nyinshi zivuga ngo nta mpano afite, ntabwo turabihagarika. Reka rero mbashyiriremo uwo muhungu, mwumve ukuntu aririmba, mubashe kungirira inama y'uko niba namufasha cyangwa se niba nabyihorera. Badutije vide babona twe turi vide, ntabwo badukunda, dore impamvu batubona migweja. Muri chamber yifitiye iri mu chamber, aneje Bralirwa, niyo mpamvu ahorana icyaka. We muri chamber yifitiye iri mu chamber, aneje Bralirwa, niyo mpamvu ahorana icyaka. Kandi wasanga rigukunda nawe ririmo rimukanda, kandi wasanga rigukunda nawe arimo abikunda, kandi wasanga rigukunda nawe arimo abishaka, kandi rigukunda nawe arimo abikunda. Ok, biri crazy, biri easy gutwara Benz, gusa babifata chini muri zeru ni OG. Mana tabara, inzira zacu bari kuzica amazi. Do you see? Iyo ni iyawe? Cyane. Ok, nk'uko mubyumvishe rero, uwo ni we. Mungire inama rero, mubyandike muri comment, cyangwa se barakintu gukora subscribe nimba waranayikoze. Ciao ciao.